Amakuru yacu tuyakomereza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Turi mu mujyi wa Kigali, akarere ni aka Nyarugenge, turi ku isoko ry'amatelefoni nk'ahazwi ku iposita hano ku nyubako kwa Makuza. Nk'uko mubireba kuri kamera za Kidasamura TV Rwanda, murabona yuko hari akavuyo, murabona ko abaturage bari gusakuza, murabona yuko hari n'abari gukubitwa. Hano rero umugabo yibye telefoni aza kuyishyira muri mucikopa, baza kuyimufatana baramukubita. Byagenze bite rero? Uyu mugabo yaje kugura telefoni hano ku iposita, bamuhereza iPhone 15, bamuhereza na Samsung Galaxy. Ni mu gihe rero yashubije Samsung Galaxy, iPhone ahita yishyira muri mucikopa. Gusa kamera riri aho ngaho yaje kumufata ko ashize telefoni muri mucikopa. Mu gihe bananiranwe ibiciro na nyiri telefoni, amusubiza telefoni imwe, indi umusore yayibitse. Amubaza indi telefoni, avuga yuko yayimuhaye. Wa mugabo arangije arasohoka ajya hanze. Umugabo arebye ya telefoni arayibura. Arebye kuri kamera abona umugabo yayishyize muri mucikopa yari yambaye. Nibwo yahise abwira abakomisiyoneri b'amatelefoni baba bahagaze hano hanze ngo bamutangire uyu mugabo. Uyu mugabo yagerageje gufata umumotari, bahita bamuhubura ku mumotari, bamukubita hasi, batangira kumukubita bamusatse, bamusanga na telefoni yayishyize muri mucikopa. Ni mu gihe abacuruza amatelefoni hano mu mujyi wa Kigali hano ku iposita bavuze ko haza ibisambo bikabatuburira umunsi ku munsi. Bityo rero kino bagikubise ndetse bakirema inguma. Bahise bakijyana ku bugenzacyaha RIB gikurikiranwe icyaha cyo kwiba telefoni ndetse kikayishyira muri mucikopa. Ibi byatumye akubitwa kugeza ubwo atangira gutaka agasaba imbabazi. Gusa yahise asaba imbabazi bataramujyana ku bugenzacyaha RIB, avuga yuko n'ubwa mbere yarabikoze kandi ntago azabyongera niba mubabarira. Uyu musore avuga yuko kugira ngo aze kwiba iyi telefoni byatewe na sheri we. Avuga yuko ari umukene nta mafaranga agira, ariko afite umukobwa mu bakire wo mu gikoma cya avoka. Avuga yuko yaraje kwiba iyi telefoni kugira ngo ayihereze umukobwa bakundana, kubera ko yamwiyemeyeho amubwira kuntu ari umukire, ndetse uwo mukobwa aza kumusaba telefoni irenze kurenza izindi. Uyu musore avuga yuko azamuha iPhone 15. Uyu musore rero nibwo buryo yajemo hano ku iposita, aza gutubura telefoni, agira ubwo ayihisha, aza gufatwa. Agisobanura bino ndetse yatekerereje inkuru nyiri gucuruza amatelefoni, aza kubabarira uyu musore, ntibamujyana ku bugenzacyaha RIB. Bivuze ngo uyu musore arimo arazira urukundo. Impamvu yarakoze igikorwa cyo kwiba telefoni, yagira ngo ayibe ayishyire umukobwa bakundana, ngo umukobwa bakundana yaramubwiye ngo natamuzanira telefoni 15 ngo umubano wiwe nawe ngo uzahita urangira. Uyu musore avuga yuko rero cyangwa amusezeranyije ko iyi telefoni azayimuzanira, niyo mpamvu yaraje kuyiba. Rero asaba imbabazi abikuye ku mutima, avuga yuko atazabyongera ndetse ari ubwa mbere yarabigerageje, kandi ikindi niba mubabarira ndetse ntago azasubirana nubwo azigera yongera kubigerageza. Nibwo uyu musore rero nyiri gucuruza amatelefoni yumvise inkuru yiwe, afata umwanzuro kumubabarira. Nabana bakomisiyoneri avuga ati mumureke agende, uyu musore arababaje. Uyu musore rero nuko nkuko yaje kugenda, ariko abamotari bari bari aho ngaho bifashe ku munwa, bavuga ukuntu umuntu ashobora kubatwa n'urukundo kugira ubwo ajya kwiba telefoni kugira ngo ashimishe sheri wiwe. Reba iki akubiswe, reba ingumu akubiswe azira kwiba kugira ngo yibe umukobwa bakundana ngo amuhereze telefoni iPhone 15. Abamotari bumiwe baratangara, n'abantu bari bari hano bumiwe baratangara, ndetse banamusabira imbabazi. Baravuga ati umusore mumureke agende, si urw'umwe. Inkuru y'uyu mugabo yahise twibutsa inkuru iherutse kubera hano, ubwo umusore nawe yamanukaga hano kwa Makuza, yarangiza akinaganika agahubuka kuri gorofa yo hejuru ya 15, yarangiza akamanuka akikubita hasi, nawe akahita yitaba Imana. Ni mu gihe nawe ngo mu rwandiko yari yanditse ko arambiwe isi guhora atotezwa acunaguzwa, ndetse anasobanura ko hari umukobwa wamwanze, hariyo mpamvu yiyahuye. N'uyu musore rero yaje kwiba telefoni kubera umukobwa we. Inkuru z'urukundo zose zirasa zifite amahuriro. Yaje kwiba telefoni kugira ngo ayihereze umukunzi we, urukundo rwabo rukomeze, kuko ngo umukobwa yamubwiye ko natamuzana telefoni 15, iPhone 15, umubano we nawe uzahita uhagarara. Uyu musore rero aza kwigira inama yo kuza kwiba telefoni. Icyo atazi ko rero hano mu mujyi wa Kigali ari amakamera gusa, akora ubugoryi, telefoni ayishyira muri mucikopa. Nibwo rero bamuzamuye amakabutura bayashyira hejuru, baterura bakubita hasi, telefoni bayikura muri mucikopa.
birangira gutyo, asaba imbabazi arazihabwa. Nanone umusore yaraje hano kwa Makuza arurira ajya muri gorofa ya 15. Umuhungu muzima arangije yandika agapapuro ngo ndambiwe iyi si, ngo umukobwa yaranyanze, ngo no mpamvu niyahuye, ngo ntuzandirire, arangije ariyahura. Kandi buriya kwiyahura ni icyaha, buriya gihanwa n'amategeko. Buriya hari itegeko rihana umuntu wiyahuye napfe. Uzagira umwaka wiyahure n'upfu urebe ko udafungwa. Rero umuntu wese ugerageje kwiyambura ubuzima napfe, uwo nguwo arahanwa, kubera ko wowe ku giti cyawe wowe uri umuturage wa leta, bivuze ngo umuntu ni uwa leta. Rero icyo ni icyaha uba ukoze, kuko iyo wiyahuye undi muntu akabireberaho nawe ubutaha abaziyahura. Niyo mpamvu rero iki cyaha cyangwa kwiyahura ari icyaha. Iyo wiyahuye n'upfe urahanwa, hari itegeko riguhana. Tuzabigarukaho, abantu bazajya bagenda biyahura tuzajya tubigarukaho, tunaganire n'imiryango yabo, ibyo tuzajya tugenda tubigarukaho. Rero reka inkuru y'urukundo tuyisoreze hano. Ubwo umusore yaje kwiba telefoni hano kwa Makuza, hano ku iposita ku isoko ry'amatelefoni, bikarangira afashwe, bikarangira akubiswe. N'uyu musore nawe wiyahuriye hano azira ngo umukobwa yamwanze, ngo arambiwe iyi si. Dore bose rero ibintu nk'ibi ngibi byose bikunze kubera hano. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano, amakuru nakagaruka.